ni agafilime k'iminota 4 yonyine. Twatangiye umukobwa w'umuhindekazi ateze akamodoka kamwe gadeparasa abantu bishyura, umukobwa asohoka ababaye cyane nk'uko mubibona. Yarasohotse, shoferi aramwishyuza cyane kuko yari afite isoni nyinshi ikabije cyane. Umukobwa yahaye umushoferi amafaranga, yarababaye cyane, kandi umushoferi aramusonga amufotora amafoto menshi cyane. Umukobwa yihishe mu maso nk'uko mubibona, ntiyashoboraga kugenda, ariko urebye ku gapantaro yambaye k'umweru hari ibintu bitukura nk'aho yari yagiye mu kwezi cyangwa se mu mihango. Yageragezaga kwihisha, akagerageza kwitsimba no kugira ngo arebe ko yahisha iyo mihango. Hari abasore bahanyuraga, buri wese wahanyuraga yaramufotoraga nk'uko mubibona. Haza umupolisi w'umusaza. Umupolisi bamubonye barirukanka cyane, abonye uyu mukobwa yifuza kumufasha. Byabaye ngombwa ko akurikira aba basore, abona bamaze kumurenga, bamaze kwirukanka, bamusize. Mu kanya haza umusaza ukuze cyane, yari yikoreye ibintu biremereye nk'uko mubibona. Yitegereje umukobwa, abona umukobwa yagiye mu mihango. Umusaza yabonye umukobwa ababaye, nta kindi yakoze, yahise afata agashura yari yambaye arakamukenyeza nk'uko mubibona. Aramwambika, aramukenyeza, ahisha ipantaro yari yazuye ibizinga. Umusaza aramwihanganisha, aramubwira ngo humura, nta cyabaye, nta birenze, ntugire ikibazo. Umukobwa mu kimwaro cyinshi, amarira menshi, abura hakwirwa. Haza imodoka nziza cyane. Iyi modoka ni amayundayi. Havamo umubyeyi mwiza, arangije aramwitegereza, aramufata. Amaze kumufata, aramukansoringa, aramubwira ngo ihangane, nta birenze. Umugabo w'uwo mugore wafashaga umukobwa aza yitotomba nk'uko mubibona, aramubwira ngo wowe ibyo ugiyemo ni ibiki ku rugendo twatinze, reka nabo mu muhanda twigendere. Umugore arabyanga, aramubwira ngo reka dushake uburyo twafasha uyu mukobwa. Uyu mubyeyi yafashe uyu mukobwa amwerekeza ku modoka. Umusaza asigara asobanura umugabo w'uyu mubyeyi, amusobanura uko byagenze, amubwira ko umukobwa yahuye n'ikibazo umuntu wese yahura nacyo, ahubwo ari byiza kumufasha. Amusobanura nuko umupolisi asanze bamufata amakamera, bamufata amavideo, abona ni ikibazo. Umusaza akomeza kumukomveka. Umusore cyangwa se umugabo ntiyabyemera neza cyane nk'uko mubibona. Umubyeyi amaze kumwambika, agarura wa mukobwa. Amaze kumugarura aho baganiraga, umugabo yari yamaze kumva ikibazo gihari, yamaze guhindura n'imyumvire ye. Arangije abwira umukobwa ko yakwigendera. Amaze gutuza, amuhereza agakapu ke. Umukobwa ashimira wa musaza, ashaka kumukora ku birenge amushimira kumwe abahinde bashimira. Umukobwa ahereza salute, ayihereza umupolisi wamufashije. Noneho baramufata, bamushyira muri ya modoka ngo bamudeparase, bamugeze mu rugo. Muri ako kanya wa mupolisi ka kamoto yagendagaho asaba umusaza, aramubwira ati dore nubwo wikoreye ibintu byinshi, reka nkugeze aho ugiye, twigendere kuri iri gare. Umukobwa yahagurukanye na ya modoka yamuhaye lifti, bajyana na wa mugore n'umugabo. Agafilime gasoza umukobwa abonye umufasha atakekaga. Ahangaha isomo ririmo ari umukobwa ntiyatekerezaga ko yafashwa n'umusaza ugaragara nk'usuzuguritse. Yatekerezaga ashobora gufashwa n'abandi bantu, cyangwa se atashobora kugira ikibazo icyo ari cyo cyose. Isomo ririmo muri ubu buzima, uramenye inshuti yanjye, ntuzabona umuntu mu isura iyo ari yo yose, yaba umwana mutoya, yaba umukuru, cyangwa se yaba umusaza. Uzubahe ikiremwa muntu, kuko ejo ntabwo uzi uzagufasha kurusha abandi. Abasore bagenzi be bari mu rungano rwe baramubonaga, bakamufata amavideo, bakamukomera cyane.
ntibamutabara, atabarwa n'umusaza w'intege nke. Rero uyu munsi gerageza kubaha buri wese kuko bucyana ayandi. Nonaha niba wari ufite mayindi yo kureba abantu inkandagiro, uhinduke nonaha kuko ntabwo uzi umuntu uzagutabara. Thank you so much. Murakoze cyane.